إن الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ikuzo nishimwe n'ibisingizo byose byiza nibye Allah subhanahu wa ta'ala amahoro n'imigisha bisakare ku ntumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wenabiwe n'abasangirangendobe nabo bose bazakomeza gukurikira inzira intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yatuzaniye kuzageza ku munsi w'imperuka dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko natwe yadushyira muri abo beza. الله سبحانه وتعالى من القرآن أرادوها مقرفوكاً يا أيها الذين آمنوا يمغى بيمي اتقوا الله متيني الله سبحانه وتعالى ممتيني أكوريكوكو متيني ممغاندو اتشرا مكوريجا شاكا مركبيا دا شاكا أتكاند مرامن يروبفن هروكا بجره ورسيكو مزابا مرابا إسلام إنما يغتيني الله سبحانه وتعالى niyo nama intumwa z'Imana n'abahanuzi bose bigishaga abantu babo babahamagariraga kumvira Allah subhanahu wa ta'ala. Bavandimwe, khutba yacu uyu munsi yo kuwa gatanu turaza kurebera hamwe fawaidul imani bil qada'i wal qadar, akamaro n'ibyiza biri mu kwemera igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbere na mbere, fa inna min aqidati ahli sunnati wal jama'a, mu myemerere iranga ahlu sunna, iyo havuzwa abantu bari kuri sunna ni uguhera ku basangirangendo abasahaba b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam n'abaje nyuma yabo. Abo bose nibo bitwa ahlu sunna, abagendera kuri Qur'an n'imigenzo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu byabarangaga ari nabyo buri wese yabishoboye kubyigana yinjira muri ahlu sunnati wal jamaa, harimo الإيمان بالقضاء والقدر كومرا إجنر جاء الله سبحانه وتعالى وهو الركن السادس من أركان الإيمان. إنجي كبرين هنجي يغتان داتو من هنجي زو كومرا تكيس ترابيزيو كن هنجي زو كومرا ريششتو كومرا الله كومرا با ملايكا كومرا بيتابو كومرا نمنا كومرا منسو يمروكا نو كومرا جنو. izo nizo nkingi esheshatu za iman kama jaa fi hadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, nkuko biri muri hadithi ya Umar ubwo Jibril alayhi salatu wassalam jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yaje ku ntumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fasalahu an al-islam, amubaza ku buyisilam. Mtume aramubwira ati buyisilam ni cyubakitse ku bintu bitanu kwe ari cyo guhamya ko nta wundi usengwa mukuri uretse Allah, ugahamya yuko Muhammad ari intumwa ya Allah. Icya kabiri, ugahagarika iswale eshanu ku munsi. Icya gatatu, ugatanga zaka. Icya kane, ugasiba ukwezi kwa Ramadan. Icya gatanu, ugakora hijja. Izo nizo nkingi z'ubuyisilamu. Thumma sa'alahu anil iman, Jibril abaza intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ku bijyanye n'ukwemera, aramubwira ngo antu'mina billah, n'ukwemera Allah وملائكته وكمر وملائكة با الله وكتبه وكمر بتوب جاء الله ورسله وكمر نمزاء الله واليوم الآخر وكمر مسلم روكا وأن تؤمن بالقدر خيره وشره وكمر جنو جاء الله سبحانه وتعالى إبي كجره بجوس كمر قناع وندو بجنا ورسي الله سبحانه وتعالى ها ببجيزة ها بنبجونا يقري بيبي ibyo byose bigenwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an suratul hadid guhera kuri aya ya 22 kugeza kuri aya ya 23, Allah aravuga ati ma asabakum, muri aya aravuga ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب
كل مختال فخور mwenyezimu subhanahu wa ta'ala murizi aye byiri araduha ubutumwa buhambaye cyane bujyanye no kwemera igeno ubutumwa bukubiyemo ibyiza byo kwemera igeno akamaro ko kwemera igeno murizi aye byiri Allah subhanahu wa ta'ala rakatwereka aratubwira ati ma asaba min musibatin nta kigeragezo na kimwe kibaho nta kigeragezo na kimwe kigera ku biremwa by'Imana yaba ari amajini yaba ari abantu yaba ari abamalayika nta kigeragezo na kimwe kigera hano ku isi nta kigeragezo kigera mu ijuru kuba tu ijuru ahantu ibiremwa bituye hose buri kigeragezo cyose kibageraho Mwenyezi Mungu aravuga ati ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin Mwenyezi Mungu arashimangira aravuga ati buri kibazo cyose kigera ku bantu tuba twaramaze kucyandika mu gitabo kiba cyaramaze kwandikwa kuri lawhum mahfuz kurubaho ruri muri aljanna urubaho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yanditseho buri kizabaho cyose kuzageza ku munsi w'imeruka urwo rubaho ni urubaho runinzwe n'abamalayika bumvira Allah subhanahu wa ta'ala ni urubaho rwanditseho igeno ry'umuntu kuva inda yinjiye muri nyababyeyi kugeza umuntu yitabye Imana buri kimwe cyose kikugeraho cyanditse kuri urwo rubaho rwo mu ijuru walidhalika qala alulama ni nema bamenye idini y'Uislamu batubwira ko igeno rihinduka kubera idua ntabwo ari igeno ryanditswe kuri lawhum mahfuz kurubaho rwo mu ijuru ahubwo ni igeno rya rindi rizwi n'abamalayika ni ryo umuntu ashobora gusaba Allah Mwenyezi Mungu akamuhindurira naho na ya dua ya usaba ngo ya rabbi mpindurira umpe byiza Mwenyezi Mungu akaguhindurira kubera idua yawe iyo dua nayo iba yanditse kuri lawhum mahfuz ko itariki niyo uzasaba Imana ikaguhindurira bisobanuye ko urwo rubaho buri kimwe cyose kizabaho kiba cyanditse buri kimwe cyose kizabaho kiba cyanditse nibyo Mwenyezi Mungu avuga ati ma asaba min musibatin fil ardi wala fis samai fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha mbere yuko tukibageza icyo kigeragezo tuba twaramaze kukigena mu gitabo cyacu icyo kintu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala baramaze kucyandika kera na mbere yuko umuntu abaho icyo kintu kiba cyanditswe nkuko turi buze kubibona muri hadithi ikurikiraho Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aragaragaza impamvu yagiye byandika ibyo byose aravuga ati likay la ta'saw ala ma fatakum ibyo tubikora kugira ngo mutababazwa n'ibyabacitse byose cyagihe uba ugiye kureba amafaranga ugomba kubonana n'umuntu wageraho mugomba guhurira kugira ngo ayaguhe akakubwira yuko yagize impamvu ituma atayazana ya mafaranga akakubwira yuko yagize impamvu ituma atayabona wari ufite dini ugomba kujyamo y'akazi ku munota wa nyuma bigapfa ugomba gutekereza kuri iyi aya Mwenyezi Mungu aravuga ngo likay la ta'saw ala ma fatakum kugira ngo mutazababazwa n'ibyo bibacitse kubera ko twarabigennye kera igihe cyose uzabitekereza ngo iki uki utabonye n'ubundi Mwenyezi Mungu yaracyigennye kutazakibona umutima wawe uzatuza wadhalika nimwe imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam umunsi umwe yabwiye Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma aramubwira ati wa'lam unamenye ko anna ma akhta'aka lam yakun liyusibaka menye yuko icyo utabonye ikitakugezeho n'ubundi Allah yanditse yuko kitazakugeraho wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka unamenye yuko icyakugezeho Mwenyezi Mungu yanditse ko ari wowe kigomba kukugeraho ntabwo kigomba kuguhusha cya kindi kikugezeho kigomba kukugeraho ikitakugezeho ubwo nticyakagombye kukugeraho iyo niyo aqida niyo myemerere y'umuyisilamu agomba kugira dukura muri Qur'an na sunna zinwa imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Mwenyezi Mungu arashimangira avuga ngo likay la ta'saw ala ma fatakum kubera icyo twagennye buri cyari cyo cyose turanacyandika no kugira ngo hatazabaho kugira agahinda ko kwibaza ngo kubera iki ngewe bitagenze gutya kubera iki ngewe zina khairi nari ngiye kubona ntazibonye kubera iki bino byiza bitangezeho ibyo twabikoze ku bushake kugira ngo mumenye ngo twagennye icyo dushaka nicyo kigomba kuba kandi icyo tudashaka ntigiteze kuba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aravuga ngo likay la ta'saw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum ngo cyangwa mwiratane ibyo mwahawe bisobanuye ngo nubwo wabona cya kindi wari utegereje ntibigomba kugutera ubwibone ngo wiyemere ku bandi batagifite kubera iki kubera ko ugomba kuzirikana ko byose ari Allah wabigennye ntabwo ari ku bushake bwawe walidhalika Mwenyezi Mungu muri suratul qasas
yavuze kuri Karuna kubwigomeke bwe no kwigira ikirani no kwishyira hejuru no kwirata kugeza ubwo Allah subhanahu wa ta'ala bango la tafrah inna Allah la yuhibbu al-farihin Mwenyezi Mungu ntakunda birasi baba ndi bagera ku mitungo bakibona bakigira nkaho babibonye ku bushobozi bwabo nuko Karuna yabwiye abana ravuga ngo inama utitum cyangwa se ibi ngibi nabibonye ku bushobozi no kubumenyi no kumbaraga zanjye wadhalika harabakira bakabona yuko ibyo bagezeho babibonye ku bushobozi bwabo byose ugomba kuzirikana yuko ari Allah subhanahu wa ta'ala wakugiriye impuhwe n'ingabire ze wagerwaho n'ikizi ukacyakira ukamenya ko Allah yakigennye kera wagerwaho n'ikibi ukacyakira ukazirikana ko Allah yakigennye kera rawa muslimun fi sahihi الإمام مسلم رحمه الله مجتبتك صحيح يشزم حديث إفكر عبد الله بن عمرو بن العاصي رضي الله عنهما ويمصحب بك يكون إيمان محمد صلى الله عليه وسلم رفزتي كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسين ألف سنة إي حديث بإسلام تيتقامت كلها هم بيجان إنما إيمان صلى الله عليه وسلم مري حديث يشرنا مسلم iravuga ngo Allah subhanahu wa ta'ala yanditse igeno ry'ibiremwa byose bizabaho igeno ry'abamalayika igeno ry'abantu igeno ry'amashayitani n'amajini igeno rya buri kimwe n'urushishi igeno ryacyo kataballahu maqadir al-khalaiq byose Mwenyezi Mungu yarabigenye arabyandika mu gitabo ibyo byanditse byari abayisilamu qabla an yakhluqa as-samawati wal-ard mbere yuko arema ijuru n'isi Mwenyezi Mungu yari yarabyanditse mbere yuko isi turiho ibaho na mbere yuko ijuru ribaho igeno rya buri kimwe ryari ryaranditswe bi 50000 sana mbere yaho imyaka ibihumbi 50 imyaka ibihumbi 50 mutekereza imyaka ibihumbi 50 iyo babara kuva Yesu agiye babara yuko turi mu mwaka w'ibihumbi 2023 turacyari imyaka y'ibihumbi 2 wibaze none imyaka ibihumbi 50 mbere yuko isi ibaho Mwenyezi Mungu aravuga ngo yari yaranditse igeno ryose niko mtuma tubwira sallallahu alayhi wa sallam kataba Allah maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal-ard bi 50000 sana qala wa 'arshuhu 'ala al-ma' arshi ya Mwenyezi Mungu dayo yari iri hejuru ya mazi arshi ya Mwenyezi Mungu yari iri hejuru ya mazi ubwo ibyo byose byabaga bityo rero bavani mu Islam n'umwana mbere yuko ava mu nda ya nyina ngo aze ku isi Mwenyezi Mungu aba yaramugeneye muri hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud رضي الله عنه أرتب جرانجو حدثنا إن إيمان صلى الله عليه وسلم يجيش من أرتب جاني ليش وهو الصادق المصدوق أريو من يكرم تم صلى الله عليه وسلم نيب جا تجاني لذا جاب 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 ويقوى الله صلى الله عليه وسلم رفز إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة أمي مريم نبريو كذا كيسي abanza kuba mu nda ya nyina akayimaramo iminsi 40 ya mbere ameze nk'amazi areduka amazi areduka mani akramakumullah amazi areduka abayisilamu intanga zino mubona umuntu abanza kumara mu nda ya nyina iminsi 40 ya mbere ameze nk'ari amazi mubona abayisilamu thumma yakunu alaqatan mithla thalik nyuma y'iminsi 40 akaba nk'ikibumbe cy'amaraso mu yindi minsi 40 ikurikira ubwo bimaze kuba iminsi 80 thumma yakunu mubghatan mithla thalik nyuma y'iminsi 80 akaza guhinduka inyama noneho inyama zibumbye ziri kumwe umutwe amaboko nibwo atangira gukorwa nyuma y'iminsi 80 imaze kuba iminsi 120 aribyo bingana n'amezi 4 thumma yursalu ilayhi almalak Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nibwo yohereza ba malaika kazi kabo bashinzwe gushyira mu roho muri wa mwana uri mu nda mucyarabu yitwa aljanin umwana ukiri mu nda ya nyina aba malayika bakaze bakamushyiramo roho uyu mu malayika mushyiramo roho yu'maru bikatbi rizqihi Allah subhanahu wa ta'ala tege ku yumu malayika kwandikira uyu mwana uri mu nda ya nyina kumwandikira ibizamutunga rizqi ye kuva aje ku isi kugeza apfuye wa amalihi nibikorwa bye byose wa shaqiyun aw sa'id niba zaba mu bantu b'abanyagihombo cyangwa zapfa ari umuntu wo mu ijuru byose bikorwa umuntu ataraza ku isi ariko ibyo byose ntibibuza umuyisilamu gukomeza gusaba iduwa yuko Mwenyezi Mungu yamuha iherezo ryiza kuko twabonye yuko hadithi ivuga ngo
nta gihindura qadar uretse doa umuntu ashobora gusaba Allah akamuhindurira niba uri mu bantu bo mu muriro munyezimbwa akakugenera gupfura umuntu wo muri aljanna birashoboka ariko ibi byose biba biri kurubaho rwo mwijuru no gusaba kwawe biba biri kurubaho rwo mwijuru kubera yuko igeno riri kuri lawhum mahfuz kurubaho rurinzwe ruri muri aljanna ryo ntabwo rihinduka irihinduka twasobanuye yuko ari ry'abamalayika babazi byari ndi munyezimbwa ajena muri buri lailatul qadr muri ramadan muri buri joro ry'ubugabe munyezimbwa subhanahu wa ta'ala ajena mi igeno ry'ibiremwa bye igeno ry'umwaka wose fiha yufraqu kullu amrin hakim nuko allah subhanahu wa ta'ala bishimangira muri qur'an wazalika abislam umuislam agomba kwemera ko nta na kimwe gishobora kumugeraho kidaturutse kwa allah subhanahu wa ta'ala ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. أبان هي بجزغو نيجينو بتشيكامي بيتشي بيبيري بإسلام. هارا بجزغو نيجينو إريبي بكعايا إبجيمانا يا جنية. بكفوجا مغامبو مبي. بكتوكانا. بكشكوانا بكيفوم بركوجينو جيمانا. بكعارا غازينجسوس يتارينزيزا. إيشوني جيشة كامبيري. إيشي جيشة كاندي نفئة مذمومة. إبجوا بكورا بانغابانا بمنيزيم غبي أجيشي ميرا. ولذلك الله سبحانه وتعالى من حديث ميمان صلى الله عليه وسلم أرتب جرانغو فمن رضي أوزي شيمير جنر جاء الله سبحانه وتعالى من يزمغو نوي أزام شيميرا نوزارا كرير جنر جاء الله سبحانه وتعالى من يزمغو نوارا مرا كريرا ولذلك من يمير مانا إيا جزغوه نتشيزا چانغو تشيبي أشيمير الله سبحانه وتعالى يا جرغوه نتشيبي أكفوغا قدر الله وما شاء فعلا Mwenyezi Mungu yamaze kujena. Wadhalika mwe hadithi mtume sallallahu alayhi wa sallam aravangu, wala takul lau kana katha wa katha la kana katha wa katha. Uramenye nuza avukuti nguwe ndi onza kuwana bijenje gurcha. Nguye onza kubijira gurcha. Nguwe ndi bijari kujenda gurcha. Iyo lau onza. Iyo jambo mtume ya radibushisha sallallahu alayhi wa sallam. Ahubu ya rafza mungu ya meramana avukate. Qaddara Allahu. Mwenyezi Mungu yamaze kujena. Wama shaa faala nibyo yashatse yabikoze ntacyo wahinduraho byagerwe na mbere yuko uza kwisi byabaye umwemera amana yakiri gena gatuza abayislam ariko ibiranga abanafiki cyangwa sindyarya kwakira igeno birabagora cyane nubona uri mu bantu kwakira igeno bigora cyane ujye usaba Allah kugirira impuhwe cyane wa idhalika muri ghazwatul ahzab ubwo abayislam baterwaga bari mu mujyi wa Madina batiteguye intambara bagiye kumva bumva igitero cy'abakanyi cyaje kigiye kubarimbura kibatunguye kibasanze no mu mazu yabo Mwenyezi Mungu yabavuzeho muri ghazwatul ahzab arabangu hunalika betuliyal mu'minin hunalika betuliyal mu'minun wazulzilu zilzalan shadida kuri uwo munsi abemeramana bagezweho n'umutingito batigeze bumva ubwoba burenze abanafiki barangije baravangu ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura ntacyo Allah yigeze adusezeranya n'intumwa yuretse ko baratubeshye batubwiye ko bazadutabara Imana ivuga ngo izadutabara iri hehe iyo mana iyi ni imvugo y'abanafiki iryajya kugiye cy'ghazwatul ahzab walidhalika abantu bafite uburyarya mu mitima bagaragarira mu bihe bikomeye ariko abemera mana barakomera igihe cyose bakavuga ati Allah nusra ye izaza kandi azadutabara ubutabazi bw'Imana igihe cyose buraza umwemera mana wagomba igihe cyose umutima we kuwutoza kwakira ibyiza bimugezeho nibyo abona yuko ari bibi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashobora kukugenera icyo ubona ko ari kibi kandi wabona ko ari cyo cyiza kuri wowe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashobora kukubuza icyo warugiyemo kubera yuko abona uramutse ukigezemo wahuriramo n'ibigeragezo birenze ibyo utekereza Mwenyezi Mungu akakurinda akakubuza ariko utabizi shenge miskin nta byubuzi wewe ureba ibyavuba cyane kandi Mwenyezi Mungu areba ibyihishe ni nayo mpamvu mwemera mana igihe cyose atoza umutima kwakira igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala waqad qil bamwe mu bamenyi hari imvugo bakunze kuvuga bati Allah subhanahu wa ta'ala maze kurema imisozi abamalayika batangaye cyane kugeza ubwo bavuze bati ya rab iyi misozi bino biremwa by'imisozi hari ikiremwa kizaza gifite ubuhangange n'imbaraga nk'imisozi kubera ukuntu babonye imisozi ari ikiremwa kinini cyane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimichuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimichuma. Icyuma kirangije kiraza gipfumura umusozi. Kirawujomba kirawufumura. Abamalayika barikanga. Baravuga ati ya Rabb,
ubu hari ikiremwa kizabaho gifite imbaraga kuruta ibyuma Mwenyezi Mungu muri Qur'an aravuga ngo anzalna alhadida twamanuye ibyuma bivuye mu ijuru biza kwisi ibyuma bamalayika bari kanze babonye bipfuma umusozi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala re mu muriro amaze kurema umuriro ibyuma bijya muri wa muriro birashya byose birashira abamalayika barongeye barikanga bwa gatatu ya rab ubu hari ikiremwa kizabaho gifite ubuhambare cyangwa se gifite imbaraga nk'umuriro ubasha gutwika icyuma kigashira kigakongoka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala shiraho amazi ashizeho amazi amazi azimya wa muriro abamalayika bakomeza kwikanga baravuga ati ya rab ubu hari ikiremwa kizaza gifite imbaraga cyane nk'amazi kubera ko amazi azimya umuriro Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala rema umuyaga umuyaga wohereza imbaraga zo kuza ugatwara amazi abagenda mu nyanja no mu biyaga murabibona iyo umuyaga uje utwara amazi abamalayika baravuga bati noneho umuyaga ni urenze ibindi byose Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aravuga ati nabado ntabwo birarangira Allah subhanahu wa ta'ala rema umuntu ahereza ubushobozi umuntu bwo kugenda mu muyaga wa muyaga ntumusunika nko kusunika amazi abamalayika barumirwa baravuga ati noneho umuntu niwe ufite imbaraga ya rab Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nawe amuremera icyo bita ibitotsi. Bya bitotsi biraza bigakubita umuntu waruhagaze akicara hasi akaryama akarambarara. Abamalayika baravuga bati none ibitotsi kubera ko ari byo bimanura waruhagaze akaryama ya Rabb nicyo kiremwa kirenze. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala rema gahinda. Gatuma wa muntu washoboraga gusinzira bimunanira gusinzira. Abamalayika baravuga none gahinda niko karenze ibindi byose. Twe twaza mu Buyisilamu muri aqida twasigiwe na Mtume sallallahu alayhi wa sallam tugasanga gahinda nako gafite ikikabasha nta kindi uretse kwemera qadar igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala umwemera mana wemera qadar wemera igeno ntabwo yaburi bitotsi umutima w'igihe cyose yakira igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kugenera we yamaze kwitegereza impamvu kugeneye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni utwara umubyeyi waru wahahira gabana ari wo bashakira ari wo wishura amashuri Mwenyezi Mungu akamwisubiza kubera yuko abona babana kugira ngo babeho neza nyina agomba gupfa kavaho ariko twebwe ntago wabibwira umuntu ngo abyumve gusa Allah ababizi byose ibyo akora hari n'igihe Mwenyezi Mungu abona kubaho neza kwa babana ari uko umubyeyi wabo abanza akavaho wazalika muzasome suratul kahfi qissa ya Musa alayhi salatu wassalam ubwo yari ari kumwe na nabiy min al anbiya numwe mubahanuzi ba Allah subhanahu wa ta'ala ari uzwi nka khadir cyangwa se khidr mu rugendo bakoranye iri ya qissa irimo ikingi turi kuvuga Mwenyezi Mungu yisubiza umubyeyi kubera ko abana kugira ngo babeho neza ari uko umubyeyi agenda twe ntabwo twabimenye ariko hikmatun baligha Allah subhanahu wa ta'ala afite ubugenge muri ibyo byose bayisilamu umuyisilamu agomba guhora igihe cyose gusasaba ibyiza bituruka kwa Allah ولذلك متوم محمد صلى الله عليه وسلم اجيت مياز ونسوا العباس بن عبد المطلب رضي الله عنهما رضي الله عنه ارى مبقلتي يا رسول الله يجي شو بسبع يجي شي دوا متوم صلى الله عليه وسلم انا مبقلتي يا عماه سل الله العافيه وزاد سبع الله كوكوه بزيما بجيزا وبزيما بتاري من غوار بتاري من امتحان نبي العافيه arambye ati ya rasulullah nyigisha iyindi duhita ariyo iyo ngiyo nzajya nyisoma ariko nimero zindi mtume sallallahu alayhi wa sallam asubiramo bwa kabiri ati salillaha alafiya jusaba allah guha ubuzima bwiza kuko ntabwo ubuzima bwiza burimo byose wifuza arongera arambye ati ya rasulullah nyigisha iyindi duwa bwa gatatu mtume arambye ati salillaha alafiya jusaba allah ubuzima bwiza wadhalika umuyisilamu muduwa arakwiye gusaba cyane kuvuga uti allahumma inni as'aluka alafiyata fi dunya wal akhira اي الله ندغسلا كوم ubuzima bwiza hano kwisino kumunsi wimeruka muhidi hadith allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah mwenyezi mungu akujiriri muwe agwana gore hibyaha agwena kubaho neza wadhalika muhidi hadith mtume sallallahu alayhi wa sallam akavugati la yatamannayanna ahadukum al mauta li durrin nazala bihi umwe muri mwaramenye ntazagera ubwo yifuza gupfa kubera ikibi cyamumanukiye ikigeragezo cyamugezeho kwifuza urupfu ntabwo byemewe mu Buyisilamu fa in kana la budda fa'ilu niba byakurenza ubona ugeze aho ubuzima burambiwe kubera imitihani y'ubuzima falyaqul ujusa biduvu guti allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li
ndagusaba ko wama gukomeza kubaho niba kubaho ari byo byiza kuri nge watawaffani idha kana almautu khayran li nana gusaba yuko wama kwipfira niba gupfa ari byo byiza kuri nge ariko kuvuga kuti ya rabbi mpa nipfire gusa ntabwo byemewe ahubwo gusaba ubwira allah ya rab nyongerera igihe cyo kubaho niba kubaho ari byo byiza kuri nge uname kwipfira niba gupfa ari byo byiza bayislamu rero iyi darsa yose cyangwa se iyi khutba ya juma aya masomo yose tuganiriye hamwe na masomo atwigisha kwakira igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar mwenyezi mungu aravuga ati buri kimwe cyose twakiremeye igeno ryacyo inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar buri kimwe cyose twarakiremye turakigenera walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard ولكن ينزل بقدر ما يشاء مونيزيمو سبحانه وتعالى رفقتي يا زكوزوري زبيرمنا اكابي هيرز amafunguro mesh abantu bari kwigomeka nta muntu wari kuza gusaya nta numuntu wari guca bugufi iyo Allah hereza buri wese ibyo yifuza nta wakubamira imana abantu bari kubibyigomeke nkuko Qarun yabwiye Musa ngo sabira Allah sabiri yo mana ya imereze byibura nange riski nzayubamiranye senge mwenyezimwa muha riski amuha riski إن قارون كان من قوم موسى من يزم يموها رزكي أما يكون موها رزكي فبغى أري ينفى يجي لتشيبه ميشي يعني قوبها الله سبحانه وتعالى الله رضا وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتيحه لتنوء بالعصبة أولي القوة الله يموها يبتشير نبتون زبقى زهب كبير جاهو يبيك زهب ينفونغوز زهب ينغورغا zikorerwa n'abasore bafite imbaraga nyinshi cyane ntabwo ari buri musore wese imfunguzo gusa zifungura ibigega byiza ha uza Qarun ariko amaze kwiyemera Allah yari yamubuje la tafrah inna Allah la yuhibbu alfarihin yari yemeri kuza suzugura Allah munyezi mbara murimbura amuha kuri igita n'imitungo yose arayirigitisha munyezi mbaza ibyiza kuri twe abayisilamu dushakisha riziki ariko ntitukaje twifuza cyane ibyo Allah abona ari byiza kuri we nibyo aguha munyezi mbwa haruwa abona aramutse amuhaye imodoka yasariraga kugira iswara eshanu byaba birangiye ntabwo wabukize isari munyezi mbwa haruwa abona ahaye inzu yamubera fitna kuri we akaba akugumishije mu bukode munyezi mbwa guhitiramo kheri kuri wowe ibyo ubona byose bikugeraho ujye umenye ko munyezi mbwa ari byo byiza abona kuri wowe wal asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم أقول قولي هذا فاستغفروا الله إنه هو الغفور الرحيم لا نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين بفاني من خطباته يلي خطبة يبان دا كوبجيزة بجوكو يمريجينو nagaciro ko kwemera igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala no kuzirikana yuko Allah subhanahu wa ta'ala ibyo tugenera nibyo byiza kuri twe no kuzirikana ko nta na kimwe kitugeraho uretse ko cyanditswe na mbere yuko tubaho imyaka 2050 Allah ta'ala yimisi n'ijuru yari yaramaze kugenda bizabaho byose munyezi mbwe rero icyo dushakaho nuko tugira umutima wakira igeno tukirinda guhakana igeno rya Allah subhanahu wa ta'ala tukirinda at-tatayyur uyu ni umuco waranze al-jahiliyya abantu babayo mu gihe cya jahiliya cy'ubujiji aho wasangaga umuntu yabaga agiye ku gisafari yafataga ibuye agatera inyoni akavuga ati inyoni niramuka igurukiye iburyo isafari iragenda neza nigurukira ibumoso isafari iragenda nabi yatera ya nyoni ikagurukira ibumoso agahita asubira mu nzu n'ibikapu akavuga ati isafari iraza kuba mbi ntabwo nyigiye ikigaragariye isafari iri mu rupfu uwo ni umuco wabarangaga witwa at-tatayyur inuma y'imana sallallahu alayhi wa sallam uwo muco yaje awamagana aravuga ati umuntu wese man tatayyara aw tutayyara lah aw takahana aw tukuhina lah umuntu wese uzakora tatayyur akagira imyemerere yo kwemera mu kuguruka kw'inyoni cyangwa se ibyo mu muco nyarwanda bajya bita amashaba n'imyaku umuntu wese uzajya wemera imyaku faqad ashrak azaba koze shirki azaba wabangikanyije Allah subhanahu wa ta'ala mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala niwuzi byiza kuri wowe ni uzi biri imbere we ntago zibiri imbere ntago zibiri imbere umuntu asoka iwe mu rugo yabona ipusi mu gitondo y'umukara imukanurira iyo ya mbere abonye akavuga ati safari yangira agenda nabi uyu munsi biraza kugenda nabi ibyo ni ukwemera amashaba mu buyisilamu ni cyaha gikomeye cyane
umuyisilamu yemera ko igeno ari ryo rigomba kumuherekeza umuyisilamu yagiye gusoka iyo mu rugo aravuga ati bismillah tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah aya niyo magambo agomba kukuranga aya na magambo aranga umuyisilamu yemera igeno rya allah subhanahu wa ta'ala bismillah mwenyezi mungu niwe mbanje izina rye tawakkaltu ala allah الله سبحانه وتعالى نيرينجي ولا حول اي لا تحول من حال الى حال اما فرانجيه غشاكا ناشوبرا كويونجيرا كونتي ياوي ناجيشوبرا كويونجيرا ibyo tuze ntibyakwiyongera ntaho wakwikura ngo wigeze atari Allah icyo nicyo gisobanuro cy'ijambo la haula wala quwwata nani imbaraga wufite gufungura iduka ryawe mu gitondo cyakarisi ko gukira kujya gukorera ahantu ngo haturiye abantu benshi cyane hari abaturage benshi cyane ugatura ngo kuri kaburimbo ahari parking y'amamodoka ibyo byose ni asbab ni impamvu ari kugena ni Allah subhanahu wa ta'ala hari ushobora kuhajya ntugire n'umubona niyo mpamvu umuyisilamu yasokiwe aravuga ati bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah mtume sallallahu alayhi wa sallam aravuga ati umuntu wese uzasokiwe akavuga ayo magambo aba malaika baramubwira bati kufita wa uqita watanaha anka shaytan wallahi aba malaika bamubwira ati kubera ayo magambo vuze urahagirijwe uranarinzwe uri muri protection y'Imana nama shaytani yose akuveho agende ama shaytani y'abantu n'amajini Mwenyezi Mungu arayirukana kuri wowe apana kujya kugira ibyo manika muduka ngo nibyo bizazana abakiriya apana kugira ibyo wambika amajosi y'abana bawe cyangwa mu rwambariro ngo nibyo bibarinda apana kugira nawe ibyo wiyambika ubwawe ngo barakubwiye ngo ntukabikuremo ngo nibyo bikurinda abanyeshyari ibyo byose no gutumwanya izere Allah subhanahu wa ta'ala wa man yu'minu billah nawa unduzemera Allah byanya byakemera igero rya Allah yahdi qalba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yobora umutima we inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أربعة الخلفاء أبي بكر الصديق عمر بن الخطاب عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن ستة الباقين المبشرين وعنا منهم يا أكرم الأكرمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أصلح ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا وأموالنا يا رب العالمين اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم زدنا علما اللهم زدنا علما اللهم زدنا علما اللهم اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أقم الصلاة